Twongeye kubasuhuza abakunzi ba IPN Rwanda nkuko mumenyereye tugenda tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye biciye kuri YouTube channel ya IPN Rwanda. Uyu munsi rero dufite umutumirwa tugiye kuganira ku bijyanye n'umushahara w'abakozi mu Rwanda. Dutangira ikiganiro agiye kubanza afata umwanya abanza twibwire atubwire uwo ari we kubera ko tugenda dutumira mu by'ukuri impuguke zigiye zitandukanye nawe rabanza mu by'ukuri atwibwire atubwire uwo ari we kugira ngo tuze kuhimbika mu kiganiro ko twamaze kumenyana. Muhawe ikaze Dr. Banza ibwire abadukurikiye kugira ngo baze kumenya ngo ninde turi kumwe tugiye gufatanya muri kino kiganiro. Rakoze kuko mubivuze nitwa Dr. Ndeze Pierre Damien, nkaba ndi umwarimu muri za university zitandukanye, nkaba n'umushakashatsi ariko nanone nkaba n'umukonsilita, nukuvuga ushobora gukora ibikorwa bijyanye n'imicungire y'abakozi. Muri make rero nize iby'ubuyobozi ariko muri masters no muri PhD niga ibijyanye n'imicungire y'abakozi. Muri make rero nigishije muri za university zitandukanye no mu bigo bitandukanye nka Rwanda Management Institute, nka muri PLN Rwanda n'ahandi. Muri make akaba ari uwo mwirondoro numva nababwira. Arakoze cyane Dr. Ndeze nkuko amaze kutubwira yuko yagiye akora imirimo itandukanye cyane cyane igendanye no kwigisha ndetse yatuye kari no mu consulta ariko no mu consulta n'ibijyanye n'undi na management. Nkuko rero natangiye cyangwa se natariye mbivuga ko tugiye kugera mu kiganiro ku bigendanye mu byo kuri n'imishahara cyangwa se ingingo ijyanye n'umushahara mu Rwanda. Turaza kugira ikiganiro wenda kitari kirekire cyane ariko abadukurikiranye ntekiza ko kizakurangira ari byinshi bamenye benshi bakorera ibigo bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu rero twamutumye kugira mu by'ukuri niba utafite ubumenyi wenda bwimbitse cyangwa se nta kintu uzi cyane ku mushahara no munsi uze kugira wenda ikintu uza kuvanamo uvuga ati nkurana n'ikigo mu by'ukuri cyangwa se n'andi n'umukoresha hari ingingo mu by'ukuri ntakoraho cyangwa se hari ibintu mbona nkora hari ibintu mbona ntakora nagakoze cyangwa se hari ibintu mbona mu by'ukuri nk'umukozi wenda ntabaza wenda umukoresha wanje. Niyo mpamvu rero biba ari ngombwa kugira ngo mu by'ukuri tumutumire nk'umuntu w'inararibonye kugira ngo adusangize experience cyangwa se byinshi agiye azi kuri iyo ngingo. Wenda ndatangira nterura ikiganiro mubaza wenda ikibazo kimwe nise Dr. Pierre Damien, ubonutse muri rusange ubonutse itegeko rigenga abakozi mu Rwanda. Murakoze. Mu by'ukuri itegeko rigenga abakozi mu Rwanda, iyo uvuze itegeko rigenga abakozi mu Rwanda, umuntu bisanzwe ubizi ubizobereyemo yumva abakozi barimo ibice bibiri. Hari abakozi ba leta, hari n'abakozi bikorera bigenga. Muri make rero itegeko rigenga abakozi ba leta rirahari, hakaba n'itegeko rigenga abakozi bikorera. Itegeko rigenga abakozi ba leta ni itegeko nimero 017 akarongo 2020 ryo kuwa karindwi ukwezi kwa 10 2020 rishyiraho stati rusange y'abakozi ba leta. Hari nanone itegeko rigenga abikorera. Iryo tegeko ni itegeko nimero 66 akarongo 2018 ryo kuwa 30 z'ukwezi kwa 8 muri 2018. Ayo mategeko yombi kuri buri ruhande agomba gukurikizwa. Abakozi ba leta bagengwa na stati, naho abikorera bagengwa n'itegeko rigenga umurimo mu Rwanda. Nkuko nyamaze kuyasobanura ayo mategeko yombi akaba buri gice kigomba kubahiriza rya tegeko rikireba. Ayo mategeko rero nkuko bimbajije ni amategeko akozwe neza, yakozwe n'abanyamategeko. Muri make n'abadepite n'intumwa za Rwanda zashizeho ayo mategeko, ariko buri tegeko rikubahirizwa ku bakozi ba leta cyangwa se kubikorera bitewe n'urwego uwo mukozi arimo. Gusa hari igihe amategeko akoze neza ariko hari igihe ibiyarimo rimwe na rimwe batabyubahiriza uko biteganijwe. Amategeko ubwayo akoze neza
abakoresha bamwe mu bigo bimwe hari igihe batayubahiriza neza, bivuga ko buri gihe bakwiye kugenda bakora ibishoboka byose bakubahiriza amategeko uko ateye, bakubahiriza amategeko ibyo asaba, ku buryo nta kibazo cyakwiye kuba mu micungire y'abakozi. Murakoze. Arakoze cyane Damien ku busobanuro duhaye, atubwira ko hari amategeko abiri, amategeko agenga abakozi ba leta ndetse n'amategeko agenga abakozi bikorera. Mu by'ukuri rero biba ari ibintu nkuko bivuze yuko hari amategeko mu by'ukuri yashyizweho ariko wenda adakurikizwa, wenda ubwo ni uruhare rwa buri mukoresha kugira ngo amenye se mu by'ukuri umukozi wanjye ibyo asabwa arabibona, ese nkanjye umukozi noneho nanjye ibyo ngenga cyangwa se ibyo umukoresha wanjye ansaba byo ndabimuha, ariko byose biba bigendanye mu by'ukuri na stati rusange igenga abakozi ba leta. Ngira ngo rero mu by'ukuri wenda dukomeje mu kiganiro, mu Rwanda hariho amasindika atandukanye, sindika z'abakozi, wenda umuntu yakwatese mu by'ukuri isindika zero cyangwa se zashyirwa cyangwa n'izina zivuka buri munsi, hari akamaro mubona zigira mu by'ukuri, hari akamaro mubona zitanga cyangwa se muri sosiyete mu muryango muri sosiyete mu by'ukuri izo sindika zimaze iki, zimariye icyo abantu, ni ngoma kugira ngo zigeho, mwebwe nk'iyo mubibonye mu by'ukuri mubona mu by'ukuri sindika z'abakozi zimaze iki mu Rwanda cyangwa zitanga akahe kamaro? Icyo ni ikibazo cyiza cyane kirebana na sendika z'abakozi. Mu by'ukuri itegeko tumaze kuvuga haruguru y'abitegeko rigenga abakozi ba leta n'itegeko rigenga abikorera, ayo mategeko yose ateganya ko amasendika agomba kubaho. Amasendika rero ariho y'abakozi, ariko hari n'aho usanga ibigo bimwe amasendika batarayashyizeho, cyangwa amasendika ugasanga ariho ariko mu by'ukuri bisa naho adakora. Ni nayo mpamvu iyo ukoze ubushakashatsi, hari ubushakashatsi twakoze n'umunyeshuri wari urimo kwandika igitabo ku karere kamwe, dusanga izina bararizi ariko wababaza biro bakoreramo, wabaza abayihagarariye bakabwira bati ibyo ngibyo turacyabitegura. Bigaragara ko ahenshi sendika ishobora kuba iriho ariko mu by'ukuri wareba neza ugasanga isa naho idakora kandi iteganwa n'itegeko. Hari n'abakoresha bamwe bumva ko sendika ari ikintu gisa naho kibabangamiye, bumva ko cyabateza ikibazo, kandi ahubwo sendika ibereyeho kugira ngo irebe ibibazo by'abakozi, irebe ibibazo bihari, ibishikirize ubuyobozi, noneho ubuyobozi n'ayo masendika bigire hamwe uburyo ikibazo cyakemuka. Sendika rero zakwiye kuba ziriho hose zigakora, ariko iyo urebye henshi bisa naho zidakora. Ziriho ariko ugasanga ntizikora, kandi intego y'amasendika ni ukugira ngo ibibazo byose biri mu kazi, biri mu kigo, byose bikemuke mu bwumvikane habanje kuba ibiganiro. Naho iyo amasendika adakora niho usanga ibigo byinshi bibamo ibibazo, ugasanga hari ibintu bidakemuka, ugasanga abakozi bahora biramanta babaza, ugasanga ni ikibazo, mu gihe byakwiye kuba byarakemutse binyuze muri ayo masendika. Ku masendika nakongeraho ko hari nabo bita abahagarariye abakozi, babita mu Gifaransa les délégués du personnel. N'ibigo byinshi nabyo usanga abo délégués du personnel ntabahari, bigateza ikibazo rero ku buryo usanga rimwe na rimwe ibibazo biri mu kigo bidashobora gukemuka kuko bitagira abahagarariye abakozi babivuga cyangwa se ayo masendika. Icyo rero numva cyakorwa nuko amasendika yose ari mu Rwanda yarushaho gukora, agahagararira abakozi, akareba ibibazo biriho bijyanye n'umurimo, byose bakagereza kubivugana n'umukoresha kugira ngo ibyo bibazo bikemuke. Naho ubundi amasendika arahari hamwe na hamwe, hari naho atari, hari naho ari ariko akaba adakora, ku buryo ubona ko kuko babimbajije bisa naho atagera ku nshingano zayo, ntabwo agera ku cyo yateganirijwe. Bisaba rero ko yakwiye kwikubita agashi akagerageza kurushaho gukora, akareba ibibazo bihari, akareba umuyobozi, bakabikorana, bakabyumvikanaho, ibibazo byose bikakemuka.
urakoze cyane ku busobanuro wenda duhaye ariko nk'ubusobanuro uhaye wenda umuntu ashaka kwibaza ati se kuvuze ngo amasendika agiye hari cyangwa se agenda ashyirwaho wenda uraza kubihuza se buri kigo cyose cyagira sindika cyangwa se wenda nshaka gutanga urugero se mu karere buri karere kose kagira sindika cyangwa se mu murenge bashaka kugira sindika kuko uravuze ngo mu kigo haba harimo le délégué du personnel wenda uraza kubihuza se délégué du personnel ahora he na HR abana dusantuza ubu ngubu kugira ngo umuntu dukurikiye mu by'ukuri azi gusobanurwa avuga ati se sindika itandukanye hehe na délégué du personnel atandukanye hehe na HR kugira ngo umuntu wese aze kumva mu by'ukuri yumva ubusobanuro bwa sindika ni iki mu by'ukuri wenda mu busobanuro bwimbitse kugira ngo umuntu wese dukurikiye aze kumva icyo sindika ari cyo. Kuri ibyo bibazo kugira ngo nyine dutandukanye tumenye neza itandukaniro riri hagati ya HR n'abahagarariye abakozi nanone hagati y'abadelege du personnel n'abashinzwe sendika. Natangirira kuri icyo umbajije cya nyuma, mu by'ukuri nta hantu na hato HR ahuriye n'abadelege du personnel. HR ni umukozi w'ikigo ushinzwe imiyoborere y'abakozi, ushinzwe imicungire y'abakozi. Ubwo ni umukozi kimwe n'abandi bakozi, uretse ko we ashinzwe nyine imicungire y'abakozi. Naho abadelege du personnel kuko nabibabwiye nabahagarariye abakozi. Abo bahagarariye abakozi batorwa n'abandi bakozi, n'uwo HR arimo. Abo bantu baba bashinzwe kumenya ibibazo by'abakozi, ibibazo bakabigeza ku buyobozi. Ubuyobozi n'abahagarariye abo bakozi twavuze ko ari abadelege du personnel, ni intumwa z'abakozi, bakigira hamwe bya bibazo bakabishakira umuti. Hari n'igihe abo badelege du personnel bashobora kugira ibyifuzo n'ibitekerezo baha ubuyobozi kugira ngo bwa buyobozi burebe niba byakungura ikigo. Abo badelege du personnel rero tuvuze ni intumwa z'abakozi zitorwa n'abakozi, zifite manda y'igihe kizimara hakongera hagatorwa abandi bakagira n'ibyo bashinzwe. Ikindi nakongeraho nuko nanone abadelege du personnel intumwa z'abakozi zitandukanye na babandi twavuze ko bagize sendika. Sendika ni iki? Sendika ni ishyirahamwe ry'abakozi, naryo rigenwa n'itegeko. Ni ukuvuga ko itegeko ryemera ko buri kigo cyakwiye kugira sendika. Sendika rero buri kigo nk'uko babimbajije, ikigo icyo ari cyo cyose cyakwiye kugira sendika. Noneho ibigo bikazaja sendika yo mu kigo kimwe ikihuza niyo mu kigo no mu kindi kigo, n'ibindi bigo bagakora icyo bita impuza masendika. Impuza masendika zitandukanye, katuvuge urugero dufashe nko mu bwarimu. Abarimo mu mashuri abanza n'ayisumbuye bashobora kugira sendika yabo, abo muri universite bakagira sendika izabo kuko ibigo biratandukanye. Ariko nibajya hamwe ko mu burezi bazakora impuza masendika. Hanyuma impuza masendika nimara kujyaho muri domeni niyi, izaza guhura n'indi mpuza masendika tuvuge iyo mu buvuzi. Nibimara kwihuza bizakora icyitwa impuza masendika. Nyuma za mpuza masendika niziba nyinshi zikaza guhurira hamwe, zizakora icyo bita, ibyo byari byitwa federation mu gihe France, bizakora icyo bita confederation. Noneho bizakora urugaga rw'amasendika. Rwa rugaga ruzaza guhuza abakozi bose bo mu gihugu. Mu Rwanda urwo rugaga ruhuza abakozi bose bo mu gihugu bibumbiye muri ayo masendika, bakajya mu mpuza amasendika, nyuma bagahuza urugaga. Urwo mu Rwanda rwitwa Sestral. Sestral ni ukuvuga la centrale des syndicats des travailleurs du Rwanda, ubwo ni mu Gifaransa. Ariko inshingano z'amasendika zitandukanye gato n'iz'abadelege du personnel. Abadelege du personnel bo bareba ibibazo bya buri mukozi mu kigo, ibibazo abahura nabyo bya buri munsi, n'ibibazo bito bigenda biboneka mu kigo. Ariko amasendika
akenshi areba ibibazo bihuriweho n'abakozi muri rusange. Urugero, dushobora kuvuga tuti umushahara mu Rwanda ntabwo ukijyanye n'ubuzima. Icyo kibazo uzagisanga mu bakozi bari mu bwarimu, uzayisanga mu bakozi bari mu buvuzi, kugisanga mu bapolisi n'ahandi. Icyo gihe cya kibazo bahuriyeho y'amasendika n'impuzamasendika bazagenda bakigaho ku buryo bazahurira hamwe, cya kibazo bakakigeza ku buyobozi, akenshi ni leta cyangwa se abandi bakozi n'abakoresha bakabyigira hamwe, ariko na leta ibirimo kugira ngo ibyemezo bifatwa bizaze gushirwa mu bikorwa byubahirizwe n'uwo ari we wese. Bareba cyane ibyo bibazo bireba abakozi muri rusange, naho abadelegate personnel ni ibibazo bireba mu kigo ubwaho. Muri make amasendika icyo navugaho nuko yakwiye gukora, agakora ibishoboka byose ku buryo inshingano zayo ayubahiriza, akavugira abakozi kandi agafasha abakoresha gukemura ibibazo byose bahura nabyo birebana n'umurimo, birebana n'akazi. Urakoze cyane ku busobanuro bwimbitse uduhaye, tugejeje gusobanukira mu by'ukuri, kuko numvaga harimo bidasobanutse, ukumva harimo sindika, ukumva harimo les délégués du personnel, ukumva harimo HR. Ariko ubu ngubu noneho umuntu abasha gusobanukirwa neza uko bagiye batandukanya aba bantu bose, ndetse nta nubwo mu by'ukuri twavuga ko ni ibintu byo kwishimira, kuko niba tumaze kumva akamaro sindika zimaze zakwe mu by'ukuri zikora, ubwo ahubwo ndimo ndibaza mu by'ukuri niba bizagenda gute kugira mu by'ukuri wenda izo sindika zikore, kuko niba sindika igamije cyangwa se ifite umumaro kuvugira abakozi, kuko umukozi agomba wenda ashobora guhura n'ikibazo, bumva biciye muri sindika wenda bishobora kuba ari umurongo mwiza kugira ngo mu by'ukuri wenda ikibazo umukozi yahura nacyo kibe cyabasha mu by'ukuri kubonerwa umutsi. Narimo nibaza rero, waruvuze uti kimwe mu byo sindika zikora, niba umushahara ari mutoya bashobora wenda kuba batutsi reka dukora ubuvugizi, umushahara wenda wowe wazamukaho bigendanye mu by'ukuri no kujya kugenda gitera imbere. Uko byagenda kose ntabwo umushahara wagiyeho mu myaka 20 ishize wakomeza kugendwa mu mwaka turimo ubu ngubu, kuko ubuzima bugenda buhinduka. Narimo nibaza nti mu Rwanda wowe iyo urebye, iyo bavuze umushahara fatizo biba bishatse kuvuga iki? Urakoze cyane kuko icyo kibazo ni ikibazo gikomeye mu Rwanda no mu bindi bihugu, ariko mu Rwanda by'umwihariko hani wacu hari ikibazo cy'umushahara fatizo. Umushahara fatizo mu Gifaransa witwa salaire minimum. Hari igihe bongeraho garanti, ni salaire minimum garanti. Kuki bongeraho iryo jambo garanti? Ni ukuvuga uwo mushahara ushobora gutunga umukozi. Umushahara fatizo rero ni iki? Umushahara fatizo ni umushahara muto ushoboka wibanze, umukozi uhembwa amafaranga make ashobora guheraho ahembwa. Bikaba bivuga ko nta mukoresha n'umwe wemerewe guhemba amafaranga ari munsi y'umushahara fatizo ayahemba umukozi yakoresheje. Mu Rwanda rero hari ikibazo gikomeye cy'umushahara fatizo. Uyu munsi umushahara fatizo mu Rwanda salaire minimum naringiye kuvuga ngo ntayiriho, iriho, ariko umushahara uyu munsi tugenderaho fatizo, umushahara fatizo ni umushahara wo muri za 72, 73 aho ngaho. Uwo mushahara w'icyo gihe wari warashizweho yari amafaranga 100 ni igiceri cy'ijana ku munsi ku mukozi. Ayo mafaranga icyo gihe yashoboraga gutunga umukozi, ariko uyu munsi turiho urabona hashize imyaka myinshi ntabwo umushahara wigeze fatizo wigeze usubirwamo ngo uvugururwe ujanishwe n'igihe. Ubu rero ni ukuvuga ko umukoresha ashobora kugenda agafata umukozi akamuhemba amafaranga yishakiye. Kubera iki? Kubera ko nta mushahara fatizo uriho, itegeko rimutegeka kutajya munsi yawo. Ubu rero uko mu Rwanda bimeze, buri wese afata umukozi bakumvikana amafaranga amuhemba. Ubwo urumva ko itegeko ryakwiye guteganya rikavuga riti umushahara fatizo n'uyu nguyu.
umushahara fatizo rero ushobora kwibaza utese umushahara fatizo ubundi bawugena bashingiye kuki? Umushahara fatizo ushingira ku bintu bitatu. Ni ukuvuga ko abanyamategeko b'igihugu, tuvuge abadepite bo mu Rwanda, baricara bakavuga bati umukozi uzahembwa amafaranga make uko byagenda kose agomba guhembwa amafaranga yamutunga. Bashingiye kuri bya bintu bitatu ngubwiye. Hari amafaranga yo kurya. Icya kabiri ni amafaranga y'urugendo amujyana ku kazi cyangwa amukura ku kazi. Icya gatatu bareba ni icumbi. Ayo mafaranga bamara kureba wa mukozi muto uhembwa make ashoboka, bakareba ko nibura amafaranga bamuhemba ibyo bintu ko ari bitatu ashobora kubibona akabaho ukwezi kugashira. Muri make rero ugereranije hano mu Rwanda naho agaciro k'ifaranga kageze, ukareba uko abakozi bakora, ukareba icumbi, ukareba urugendo, ukareba kurya, wasanga ko ari ngombwa ko umushahara fatizo ushirwaho. Ariko hari ikibazo, abadelege di personnel n'amasendika ntabwo icyo kibazo akunze kukibaza ngo aje hamwe n'umukoresha, akenshi ari leta ngo bakiganireho noneho hashirweho uwo mushahara. Hari igihe abadepite wumva ko bagiye kwiga kuri icyo kibazo, ariko ugasanga itegeko ryo gushyiraho uwo mushahara fatizo ntiryashoboye gutorwa. Twavuze ko yenda amasendika yakwiye kubaza icyo kibazo, ariko na leta ikibazo irakizi. Ariko dufata urugero, urebye icumbi, umukozi uhembwa amafaranga make, tuvuge ko ibyo kurya ku isoko ibiribwa bigura kimwe, yaba umukozi muto yaba n'umukozi munini, nibaje ku isoko bazagura kimwe. Icumbi yenda tuvuge ko ariho bitandukanye. Icumbi ariko umukozi uhembwa amafaranga make, dufashe nkaha mu mujyi wa Kigali, umuntu yabona icumbi rito riri hasi y'ibihumbi 10 ku kwezi, ugasanga ni ikibazo. Ingendo nazo ibiciro birahari by'ingendo. Nukureba rero make ashoboka ku buryo bavuga bati noneho uwo mukozi kugira ngo azashobore kubaho ukwezi kurangire hagomba amafaranga aya naye, ku buryo ushobora gusanga bitaje hasi ngereranije y'ibihumbi 60. Ariko iyo urebye dufashe urugero rufatika, mwarimu niba ahembwa ibihumbi 44, kandi mwarimu siwe wavuga ko ari we uzahembwa amafaranga make. Hari abandi bari hasi ye nk'abakora amasuku mu bigo n'abandi. Niba umukondo ukora isuku tuvuze ko yahembwa ibihumbi 60, urumva abandi bagenda bazamuka bitewe na none na domaine bakoramo. Wa mushahara fatizo twavuze ko ari umushahara muto ushingirwaho kugira ngo wa mukozi barebe ko yabaho yagira ubuzima ukwezi kukarangira. Ariko buri domaine, tuvuge mu burezi baravuga bati uzahembwa make naye, mu bwubatsi uzahembwa make naye, mu mutekano uwahembwa make naye. Nanone bakabigena bashingiye kuri wa wundi wifatizo, bakagereranya bakavuga bati umukozi muri iyi domaine azatangirira kuri aya agende azamuka. Umushahara fatizo rero nkuko wabimbajije rwose ni ikintu gikomeye. Icyo twasaba nuko muri ibi bihe bagiye babyigaho ntihagire igisubizo kiboneka, ntihagire icyemezo gifatwa, ariko Minisiteri ishinzwe abakozi ba leta na leta ubwayo bagiye bavuga ko bakibyigaho bakibiganiraho, ariko hakwiye gufatwa icyemezo umukozi mu Rwanda akamenya ko umushahara fatizo we ari uyu nguyu. Naho atari ibyo, urumva abakozi bamwe uburenganzira bwabo ntibwubahirizwa, hari ababigenderamo ntibahembwa amafaranga bakwiye guhembwa kubera ko uwo mushahara fatizo utariho, uwo twise salaire minimum. Muri make ndumva ibyo navuga ku mushahara fatizo
ari ibyo, ariko sinzi niba hari ibindi wambaza ku mushahara fatizo. Urakoze cyane nk'uko umaze kudusobanurira ibijyanye n'umushahara fatizo. Wenda icyo ntuye nuko umushahara fatizo kuri ubu ngubu tukigenderaho ni uwo muri za 70. Ntekereza ko mu by'ukuri hakenewe mu by'ukuri kuvugurura, kuko urumva uko ubuzima bwari bumeze icyo gihe ntabwo ariko ubuzima bukimeze uko nguko, uko amafaranga ijana yaguraga icyo gihe ntabwo ubu ngubu ari cyo yagura. Ubwo birajyana cyane twabaje cya mbere n'ubundi kijyanye na sindika cyangwa se na ba délégué du personnel, mu by'ukuri kuvuganira abakozi cyangwa se mu by'ukuri kuzana iyo campaign kugira ngo mu by'ukuri igihugu nka leta kiba cyashyira mu by'ukuri amategeko nibura yavugurura uwo mushahara fatizo, kubera yuko niba tukigendera ku mafaranga ijana ya muri za 70 kandi turi muri 2021 ntekereza ko mu by'ukuri ntabwo byahura. Wenda dukomeje kuri icyo cy'umushahara, nagira ngo wenda maze sese wavuze uti hari umushahara fatizo, ariko se niba iyo bavuze ngo umushahara mbumbe bwe bivuze iki? Iyo umuntu avuze umushahara mbumbe byabasha kuvuga iki? Bitandukanye n'umushahara fatizo. Ese mu mushahara mbumbe habumbiye mu iki? Wenda kugira udusobanurire, uduhe ubusobanuro mu by'ukuri bwimbitse. Se hari umushahara fatizo nk'uko umaze kutubwira, ariko se no iyo bavuze umushahara mbumbe bwo no tujye twumva iki, haba harimo iki n'iki? Niba bavuga umukozi nabwo ngo ngewe, nubaza umuntu avuga ngo ngewe umushahara mbumbe wanjye nuwe, umuntu amenya ngo harimo iki ngiki, harimo iki ngiki, harimo iki ngiki. Ndagira mu by'ukuri udusobanurire umushahara mbumbe ni iki? Urakoze. Mu by'ukuri koko umushahara mbumbe abantu benshi baravuga ati umushahara mbumbe. Iyo uvuze umushahara, ijambo umushahara byonyine, ku muntu usanzwe yumva igihembo cy'umukozi kubera akazi kakozwe. Ubundi umushahara nicyo bivuga, ni igihembo cy'akazi kakozwe, kuko itegeko ribisobanura. Iyo akazi katakozwe nta mushahara ubaho, kuko nyine ni igihembo cy'akazi kakozwe. Umushahara rero ubwawe, ijambo umushahara rituma umuntu adasobanukirwa ibyo ari byo. Niyo mpamvu kuko bisabye umushahara mbumbe ni iki, ugizwe n'ibiki. Twavuze umushahara muto wa wundi twise fatizo, ariko nanone hari igihe ijambo umushahara fatizo rikoreshwa bavuga umushahara bita mu gifaransa salaire de base, cyangwa mu cyongereza ni basic salary. Nawo tuwise umushahara fatizo. Ni ukuvuga ngo umushahara mbumbe ugizwe n'ibintu bine. Icya mbere ni uwo mushahara fatizo twise salaire de base. Iyo salaire de base katuyivugeho gatoya, abakozi ni benshi mu kazi mu bigo bitandukanye. Salaire de base ijya hwite. Salaire de base umukozi ayihabwa bitewe n'umwanya agiye gukoramo, bitewe na diplome n'ubumenyi afite. Ni ukuvuga ko muje mu kigo muri abantu 3, 4, 5, salaire de base bazayishyiraho bati, bazareba diplome ufite. Niba ufite PhD, urumva salaire de base izajya hejuru. Niba ari umuntu warangije primaire gusa, nawe hari kategori azajyamo. Niba ari umuntu ufite masters, nawe azafata iyo salaire bitewe na diplome afite. Diplome ufite cyangwa se umwanya ugiye gukoramo nibyo bikugenera salaire de base. Iyo salaire de base bitewe na kategori urimo noneho igashirwaho. Nko muri leta ho hari kategori zirahari, imishahara irahari irateganijwe, iteganwa na stati y'abakozi. Muri stati y'abakozi bateganyamo umushahara w'umukozi wa leta, niyo mpamvu bayita stati. Ni itegeko rirahari, umwanya ugiyemo uzasanga ibyo bihari, ntabwo uzanegotiatinga ngo wumvikane nabo. Ariko kubikorera umushahara wo murumvikana, umukozi n'umukoresha babyumvikanaho, akavuga ati uzampembaya n'undi akampembaya. Yamara kuyumvikanaho hakabamo umushahara wifatizo, ariyo salaire de base, noneho hakiyongeraho ibindi. Iyo salaire de base nko muri leta bavuga ko yakwiye kuba 70% by'umushahara mbumbe. Uwo mushahara mbumbe noneho katugarukiye, twavuze ko icya mbere ugizwe
na salaire de base. Icya kabiri ni amafaranga uteganyirizwa y'urugendo, iyo ni transport bonus cyangwa prime de transport. Ubwo barebye ingendo bagateganya bakabyigaho bakareba ibiciro by'ingendo ku isoko. Icya gatatu kigize umushahara mbumbe ni icumbi, ni amafaranga agenewe icumbi, akenshi babyita housing bonus cyangwa se accommodation. Ni ukuvuga ibyo uko ari bitatu: salaire de base, frais de transport na frais de location. Ni ukuvuga amafaranga y'icumbi, amafaranga y'urugendo n'amafaranga yo kurya. Ibyo bintu uko ari bitatu nibyo bigira umushahara mbumbe. Noneho kuri uwo mushahara mbumbe ugizwe n'ibyo bintu bitatu: salaire de base, transport na n'icumbi, hari ibindi bishobora kwiyongeraho kuri iyo salaire de base, muri uwo mushahara mbumbe. Ibyiyongeraho ni prime ushobora guhabwa bitewe n'akazi ukora. Iyo uri umuyobozi bakongeraho amafaranga y'umwanya urimo w'ubuyobozi, ayo bayita prime de fonction mu gifaransa. Bashobora kuba ukora kuri kesi, umuntu ukora kuri kesi ashobora kugira ibibazo rimwe na rimwe akaba yakwibesha hakagira udufaranga abura. Iyo prime de kesi aba ariyo kugira ngo imufashe muri cya kibazo ashobora guhura nacyo muri kesi. Hari n'izindi prime zindi zibaho, ashobora gusanga hari nk'iyo bita prime kilometrique, ni ukuvuga umuntu ukoresha imodoka ye akora nko mu ntara bazamuha iyo prime niba ari umukozi wa leta kugira ngo ashobore kujya ajya muri iyo mu ntara akora akazi ke kagende neza. Hari n'izindi prime zirahari ni nyinshi. Niba ukora akazi wambaye imyenda yawe kandi ku kazi bagombaga kuguha imyenda yo kwambara, niba ukoresha igikoresho cyawe, tufata urugero ukoresha laptop yawe kandi ku kazi bakwiye kuyiguha, icyo gihe baguha iyo prime. Izo prime zose ziyongera kuri bya bindi bitatu nazo zijya mu mushahara mbumbe. Ariko muri leta katugaruke inyuma gato, twavuze bya bintu bitatu: salaire de base, tuvuga transport, tuvuga n'icumbi. Ariko nka leta iyo iguhaye uwo mushahara mbumbe ikongereraho amafaranga ateganirijwe ubwiteganyirize, yaba mu buzima yaba n'amasaziro. Ayo nuvuga ngo ni hari kese sociale na rama. Muri wa mushahara mbumbe nayo yinjiramo. Ni ukuvuga ubwo bibaye ibintu bine byiyongeraho za prime zindi ushobora guhabwa bitewe n'icyo ukora. Muri make rero umushahara mbumbe ugizwe n'ibyo bintu bine: salaire de base, amafaranga ya transport, amafaranga y'icumbi, noneho hakiyongeraho amafaranga yo kwivuza n'ayo kwiteganyiriza izabukuru. Kuri ibyo hakaziyongeraho amafaranga bagenda baguha bitewe na prime cyangwa se za indemnité bitewe n'akazi ukora. Muri make umushahara mbumbe nicyo na uvugaho, sinzi niba hari ikindi wumva wambaza. Urakoze cyane, tumaze gusobanukirwa mu by'ukuri twahereye ku mushahara fatizo, utubwira icyo ari cyo, utubwira umushahara mbumbe, utubwira ibiwugize. Sinzi niba mu by'ukuri umuntu yavuga ngo reka wenda ajye gukorera wenda kuko numvise leta ariyo wenda ishobora kuba ifite ibisobanutse ku bijyanye mu by'ukuri no kugira umushahara n'ibigize umushahara. Wenda navuga ko ababyirengagiza cyane cyane nk'uko abivuze nko mu nzego z'abikorera ntabwo bakunze guha agaciro ibigize umushahara mbumbe. Sinzi niba wenda abikorera benshi wenda batanga nka pension cyangwa se batekereza kuri izo ngendo cyangwa se aho umuntu atuye, ariko nabyo bikunda wenda nabyo arimo kugira ngo bizavugururwe ubwo bijyanye na yasi niko twaze tuvuga kare. Dukomeje mu by'ukuri nagira ngo wenda tuza no kureba
ese nkawe uko ubibona ubona hakorwa iki kugira ngo baba bikorera, kugira ngo baba leta, kugira ngo baba sindika, kugira ngo abantu bese bafite aho bahuriye n'umushahara hakorwe kugira ngo mu by'ukuri ibijyanye n'umushahara bisobanuke mu Rwanda? Kamanze ngaruke gatoya ku kabazo wari wibajije uvuga uti ibya leta byo bisa naho bisobanutse neza, ariko n'abikorera nabo birasobanutse. Ni itegeko rirahari, rya tegeko nakubwiye nimero 66 ryo muri 2018 rirabisobanura neza. Nukuvuga iki? Nukuvuga ko no mu bikorera umushahara ufite uko wateganijwe, uko abanyamategeko bawugenye, nibyo byose wavugaga birimo. Nabo uwikorera nawe ategetswe niba afite umukozi kumushira muri caisse sociale, agomba kumwishurira amafaranga yo kwivuza. Na za prime twavuze muri leta zirimo n'ahandi zibamo. Niwe wikorera ugashiraho nk'umuyobozi directeur w'abakozi cyangwa directeur wa department yiniye, icyo gihe kubera ya kakazi k'ubuyobozi afite nawe amugenera ya prime de fonction. Bivuga iki? Bivuga ko niba wa mukozi akoresha igikoresho cye kandi ku kazi bakwiye kukimuha, ya prime nayo barayimuha. None izindi prime zose niba ari prime de caisse, ukora kuri caisse muri leta ashobora kwibesha kimwe nuko ukora muri caisse mu kigo kigenga nayo yakwibesha. Aho naho prime zirahaba. Muri make nuko itegeko rigenga umurimo mu Rwanda rireba abikorera, itegeko rigenga abakozi ba leta ariryo twise stati naryo rihari, ariko iyo urebye usanga bijya gusa neza neza. Bivuga iki? Bivuga ko bira twavuze ku bakozi ba leta no ku bakozi bikorera nabo barabireba. Urabaze rero uti hakorwa iki? Muri make icyakorwa, itegeko rirahari rikozwe neza, yaba itegeko rigenga abakozi ba leta, yaba itegeko rigenga abikorera, amategeko ameze neza. Igisabwa gusa nuko buri wese mukoresha yakwiye kubahiriza ibiri muri rya tegeko. Umukozi nawe afite inshingano, nawe akazubahiriza kuko abisabwa. Naho iyo bashatse kunyura ku ruhande usanga byagira ikindi kibazo biteza, ugasanga imicungire y'abakozi ntigenze neza. Kandi muri management abakozi niryo banga ryo gutsinda, ryo kugera ku ntego ikigo citeganyirije. Kuko umukozi niwe utekereza, niwe ufite ubwenge, niwe ukoresha izindi resources. Hari resources ubundi mu kigo, buri kigo kigira resources eshatu. Nukuvuga hari abakozi, hari amafaranga, hari n'ibikoresho. Amafaranga n'ibikoresho ngewe nkanje nkora teze yanjye nabyise resource passive resources. Vuga ngo resource passive amafaranga ntagira ubwenge, ibikoresho ntibigira ubwenge. Ariko abakozi umuntu ni resource active resource. Nukuvuga ko umuntu ni uzi ubwenge, ni uri active, ni ukoresha amafaranga, ni ukoresha bya bikoresho. Abikoresheje neza bigenda neza, abikoresheje nabi birapfa. Ibanga rero nuko ikigo kigira abakozi beza, bacunzwe neza, babona ibyo bagomba kubona byose ku buryo nta kibazo na kimwe bagira. Ahasigaye nabo bagakora bishimye, nta kibazo bafite. Aho ngaho uzasanga ko umushahara nawo, nubwo rimwe na rimwe umushahara tuvuga ko ari ikintu gituma umuntu atishima, ko buri gihe iyo wafashe umushahara akenshi ibibazo biba byinshi, ugasanga kumanaginga w'umushahara biragoranye. Ariko uko biri kose umukozi niwe banga ryo gutsinda, ryo kugera ku ntego, ryo kugera ku byo ikigo kiyemeje. Muri make ndumva ari ibyo navuga, sinzi niba hari ikindi wavuga ku mushahara mbumbe. Twakiri ku mushahara mbumbe, ibihugize twabibonye, twabonye ko umushahara mbumbe gusa. Icyo nakongeraho nuko wa mushahara mbumbe umaze kubona ni umushahara mbumbe nyine, ariko
ntabwo ari wo mushahara uzafata mu ntoki. Umushahara uzafata mu ntoki ni umushahara bita umushahara ntahano, mu gifaransa witwa salaire net. Iyo wamaze kubona umushahara mbumbe, mu cyongereza wita gross salary cyangwa se salaire brute mu gifaransa, uwo mushahara mbumbe niwo uzagenda hari ibikurwaho biteganwa n'amategeko. Ni ukuvuga amafaranga ya taxe y'umusoro, ni ukuvuga amafaranga ajya muri caisse sociale n'amafaranga yo kwivuza. Ibyo bikurwa kuri wa mushahara mbumbe. Nanone hashobora gukurwaho amafaranga bitewe nuko umukozi yabisabye. Naho bitari ibyo, ubundi umukoresha nta burenganzira afite bwo gukora ku mushahara w'umukozi. Kirazira kikaziririzwa. Gusa ukoraho akuraho ibyo biteganywa n'amategeko. Biba rero biteganijwe muri ya stati. Ni ukuvuga ngo nuja mu kazi, muri stati bazavuga ko umushahara mbumbe wawe hazavaho amafaranga y'umusoro, hazavaho amafaranga ya caisse sociale, hazabaho amafaranga ya rama. Bone ubu hariho n'amafaranga ajya kuzahemba umugore wagiye mu kiruhuko cyo kubyara. Ni ibyo ngibyo biteganywa n'amategeko. Andi mafaranga akurwaho keretse ari umukozi wabishatse, cyangwa se hari nk'urubanza umukozi yagiyemo akarutsindwa. Icyo gihe nabwo umukoresha yayafata. Naho ahandi umushahara w'umukozi utakorwa. Muri make ndumva hari ari ibyo nabamvuze. Urakoze cyane, mu by'ukuri uduhaye ubusobanuro bwimbitse. Umuntu wese abasha kumenya icyo umushahara mu by'ukuri ari cyo, abasha kumenya icyo umushahara fatizo ari cyo, abasha kumenya ibigize umushahara mbumbe, ndetse tubasha kumva ko hari n'amategeko mu by'ukuri agena ibishyirwaho uko umushahara ugenwa, yaba stati rusange igena umushahara ku bakozi ba leta, yaba amategeko agenga gushyiraho umushahara kw'abakozi bakora mu bigo byigenga. Wenda tugana ku musozo, kuko ntabwo nanone byose twabivugira aha ngaha mu minota dufite itari myinshi. Wenda ndimo ngana ku musozo nakwibaza nese wenda nk'umuntu umazemo igihe mu bijyanye no gucunga abakozi, bijyanye n'imishahara no gushyiraho amategeko n'uko sindika zikora, ubona hari ikindi kintu wumva mu by'ukuri nk'umuntu udukurikiye yasigana cyangwa se yakumva wenda tugana ku musozo? Koko tuvuze ku mushahara, ariko umushahara ni ikintu kireba buri wese. Iyo gikozweho agira ikibazo, ku buryo yaba umukozi yaba umukoresha, umushahara ni ikintu cyitonderwa. Ku mushahara rero dushobora kuvugaho byinshi, ariko kubera igihe yenda katugere utundi tuntu duke tuvugaho. Umuntu yakwibaza ati umushahara w'umukozi ushobora gufatirwa. Nari maze kubivuga, tuhavuze ko umushahara w'umukozi nindakorwa tufatirwa. Rimwe na rimwe hari igihe twari tuvuze ko ushobora gufatirwa ari uko umukozi yagize urubanza akarutsindwamo, agategekwa gutanga amafaranga. Akandi nakongeraho nuko umukoresha ashobora gufatira umushahara w'umukozi mu gihe habaye igihano cyitwa mise à pied. Ni ukuvuga ni igihano ku ikosa ryakozwe n'umukozi, ariko icyo gihano kikaba kitarenze iminsi 8. Iyo agihawe icyo gihano kitarengeje iminsi 8 adakora, ntabwo ahembwa. Umushahara we ungana n'iyo minsi 8 ukurwa mu mushahara agomba guhembwa. Ni ukuvuga ya salaire net, wa mushahara ntahano. Icyo gihe naho niho umukozi ashobora gufata uwo mushahara. Naho hari nk'ibigo byigenga bashobora gushyira nka kantine mu kigo, umukozi yagira ikibazo akaba yafatamo nk'ibiro 2 by'umuceri, yafatamo isabune n'ikindi kintu. Gusa ntabwo umukoresha yemerewe kuzakora ku mushahara we, ahubwo aramuhemba, noneho wa mukozi we agasabwa kwishura. Kirazira gufata umushahara w'umukozi, ni urugero uvuga ngo ugiye kwishura ibyo umukozi yafashe by'ikigo. Icyo ni kimwe. Nanone umushahara umukozi awuhembwa ryari? Ubundi itegeko riteganya ko umukozi yakwiye guhembwa mu gihe kitarenze iminsi 7.
uhereye ku itariki ya nyuma yari kubonaho umushahara. Hari ibigo nibyo twavuze ko itegeko rihari rimeze neza ariko hari abatarikurikiza, ukabona umushahara umuntu arengeje ya minsi 7 atahembye wa mukozi, ibyo ntabwo byemewe. Umushahara rero ku kazi urimo ibice bitatu niko navuga. Hari umushahara ugenwa ku gihe, no kuvuga ushobora guhembwa ku munsi, umuntu wakoze isaha wakoze umunsi, uwo munsi agomba kurara ahembwe. Umushahara ushobora guhembwa ku cyumweru, niba kakazi wakoraga barakwangaje kuzaje ukora ku cyumweru akajya ahembwa buri cyumweru. Hari n'ibindi bita iminsi 15 ni kenzeni, bantu bahabwa akazi kujya uzaje bahembwa buri minsi 15. Ushobora no guhembwa ku kwezi mu gihe ufite akazi kagusaba gukora igihe kirekire gahoraho, icyo gihembwa buri kwezi. Iyo urebye mu miryango mpuzamahanga yo n'umushahara barawuteganya bakavuga ati ku mwaka uzahembwaye, noneho bakayakatamwa amezi 12 ari bagenda baguhemba buri kwezi. Nanone ikindi navuga nuko umushahara ushobora guhabwa umushahara kumvikana n'umukoresha akajya guhemba kubyo ibyo twatuvuze ni ku gihe. Hari igihe wakumvikana n'umukoresha akajya guhemba ku navuga ikiraka ni tashe ruvango. Kadufata urugero, hariya muri REB bashobora kujya gukosora ibizamini by'abanyeshuri barangije umwaka wa 6. Ibizamini biba byakozwe n'abanyeshuri bose. Muri REB bashobora gufata bakavuga bati tugiye gukora ku buryo ibi bizamini byose tubiha babikosora, bakumvikana bakavuga bati tuzabahemba amafaranga angahe. Kavuga bati niba ari ibigo byose byo mu Rwanda muzaduhemba ya, bakabyumvikanaho. Icyo gihe urumva ni icyate, ni tashi. Cyangwa se REB ishobora kuvuga iti tugiye gukosora ziriya mpapuro, turafata abantu bazikosora, buri wese ugenda akosora urupapuro rumwe turugeneye amafaranga 200. None babandi bakosora yakosora impapuro 100, ubwo bagakuba n'amafaranga 200 akaba ari yakoreye. Icyo gihe niba akosora afata igihembo kuri buri pièce, uwo mushahara witwa salaire par pièce. Naho niba ari bwabwumvikane ko azagikora akakirangiza, badufasha urundi rugero nko kubaka inzu. Leta ishobora kuvuga iti genda wubaka ikira kigo cy'amashuri, bazumvikana amafaranga azagikorera. Icyo gihe ni par tâche, bamuhaye tâche yo kubaka cya kigo kugeza cyuzuye bakamuhemba. Naho niba ari akantu kamwe bakagenera amafaranga niho bita par pièce, cyangwa se bwa buryo bwa mbere twavuze par temps, no kuvuga igihe. Ubwo buryo uko ari butatu ubwo buremewe. Nicyo kindi navuga. Noneho ikindi navuga hari icyitwa itariki y'umushahara. Icyo kintu abantu benshi ntibakizi, banashobora kukibazaho. Icyo nise itariki y'umushahara, date de salaire, ni itariki buri mukozi yaba uwigenga yaba umukozi wa leta avuga ati ku itariki ni nzabonaho umushahara wanjye. Burya nubwo atabigera ariko abenshi abavuga ati ku itariki ni bazaduhemba. Iyo tariki azi ko agomba guhembwa niyo nise itariki y'umushahara. Umukoresha wari we wese rero yakwiye gukora ibishoboka byose ya tariki akayubahiriza, kuko umushahara nibyo biryo by'umukozi. Iyo utamuhembye kuri ya tariki ushobora kumuteza ibibazo byinshi. Niba yarabwiye ikigo cy'amashuri ati nzabishurira umwana nzamwishurira ku itariki ya 28, ntumuhembe, wa mu directeur wa cyakigo azatangira kumwibaza avuga ati ko yambeshe. Nurenzaho indi minsi 2 azatangira kujya gufata umukozi, ashobora kujya gufata ikiro cy'umuceri muri butiki. Nurenzaho undi munsi akakubwira wa wundi ati nzakwishura itariki 28, ya tariki karenga ashobora kugenda agafata ahandi. Nurenzaho iminsi 5 uzaba wamushize mu bibazo wa mukozi.
utange atangiye kuvuga ati ntabwo ndanyura imbere y'iriya butike atambona kandi nari namubwiye ko nzamwishyura. Itariki rero yakwiye kuba regiriye. Ni ukuvuga iki? Ni iminsi iri hagati y'umushahara wa mbere n'umushahara wahembwe n'ubu uzahembwa ubukurikiyeho. Iminsi yakwiye kuba ingana ari iminsi 30. Niba uhembwa ngo ni ukuvuga iki? Niba uhembwa tariki 25 yifata ibe 25. Niba ari 28 yifata ibe 28. Niba ari tariki ya harako ndavuga unyihanganire, niba uhembwa tariki 38, tariki 38 ndibaho. Ariko iyo babivuze gutyo mu mvugo z'abakozi abashaka kuvuga ko hari indi minsi 8 yarenze kuri kwa kwezi, ubwo ni tariki 8 z'ukundi kwezi. Ico gihe babakozi bashize mu bibazo. Hari ibigo bimwe bahemba 25, 28, 30 tariki 5 gutyo. Umukoresha yakwiye kuba regiriye mu guhemba umukozi, ko bituma wa mukozi akora gahunda ze neza, bigatuma ibibazo yari afite bikemuka atabanje kugira n'ibibazo n'abandi bantu bakorana, kuko umukozi ni umukozi ariko ba muri societe. Muri make iyo ni tariki y'umushahara niyo narimvuze. Sinzi ikindi umuntu yavuga ku mushahara se, umuntu ikindi yavuga ni iki ku mushahara w'umukozi? Buri mukozi yifuza ko yarushaho gutera imbere. Ikindi navuga nuko umushahara ugenda uzamuka buri mwaka. Umushahara uzamuka buri mwaka kubera iki? Cyangwa se nyuma y'imyaka iyi niyi, ariko buri mwaka umushahara w'umukozi uzamurwa n'ibintu bibiri. Ni ukuvuga ngo hari prime d'ancienneté, bakita seniority bonus mu Cyongereza. Buri mwaka umaze mu kazi uba ufite ibintu byinshi wungutse byo gukora, kuko niba hari umuntu wiga, umukozi uri mu mwanya muri position akoramo, yiga agomba kubimenya ibikorerwamo kurusha umunyeshuri uri mu ishuri. We iretoburije yo kubimenya byanze bikunze. Uko kubimenya rero bituma amenya byinshi, ku buryo iyo ancienneté iba ifite ibintu yamwongereyeho. Buri mwaka rero igomba kugira prime yiyongeraho ishingiye kuri ancienneté. Nanone cya kabiri, buri mwaka mu kazi uko wakoze neza, ibintu byakozwe gihanga, byagezweho, ibyo ni performance, byita performance bonus. Ibyo bintu byombi ubiteranije nibyo bizamura umushahara w'umukozi buri mwaka. Buri mwaka bigomba gukorwa. Ancienneté umwaka urangije, performance wagize amanota muri contrat de performance, wagize amanota 70, wagize 80, wagize 70 ingahe, afite pourcentage yiyongera kuri salaire de base, yani basic salary yiyongera buri mwaka. Ibyo byombi nibyo bizamura umushahara w'umukozi. Icyo gihe bikazamuka mu byo bita intera ntambike. Intera ntambike ni ukuvuga ngo ugenda uje imbere akenshi mu magarade, kuko izo bonuses ni nazo zituma ugenda uje imbere mu magarade, umushahara ugenda wiyongera. Ikindi nuko umushahara nanone ushobora kuzamurwa, kandi navuze nyuma y'imyaka 5, nyuma y'imyaka 10. Icyo gihe umushahara niba uzamutse nyuma y'imyaka 10, bizaba bitewe n'iki? Bizaba bitewe nuko umushahara utakijyanye n'ubuzima ku isoko. Uhembwa umushahara w'ibihumbi 50 n'urugero, ariko nujya ku isoko ugasanga agafuka k'umuceri kagura ibihumbi 50, ugasanga gukodesha n'ibihumbi 30 inzu, urumva ko y'amafaranga ntacyo yakumarira. Icyo gihe bazareba muri rusange igihugu cyose, bavuge bati imishahara y'abakozi turayizamuye kuri to iyi niyi. Bashobora kuvuga bati tuzamuye mu kongera imishahara y'abakozi muri rusange. Bashobora kuvuga bati abakozi bahembwa menshi tubongereyeho 5%, abo hagati tubongereyeho 10%,
abahembwa make cyane tubongereyeho 15%. Ibyo birumvikana kuko uri uhembwa menshi umwongereho pourcentage nke n'ubundi uzasanga ari we wabonye ikiyongera ku mushahara kinini. Ibyo nabyo nibyo numvaga umuntu yakongeraho, ariko hari n'ibindi byinshi birebana n'umushahara umuntu ashobora kuvugaho. Murakoze cyane, ngira ngo turengere ikiganiro cyiza mu by'ukuri kibanaga ku mishahara mu Rwanda, uko amategeko agenga imishahara, sindika ziyenga abakozi cyangwa se zigamije kuvugira mu by'ukuri abakozi mu bigo bigiye bitandukanye. Wenda icyo umuntu yakongera nuko haba hakwinga mu by'ukuri kugira ngo amategeko yashyizweho yubahirizwe, niba ari iby'umukozi asabwa, iby'umukozi asaba ikigo kibimuhe hatabanje kuza ibintu by'imanza cyangwa se amategeko yashyizwe mu by'ukuri yose agende yubahirizwa. Ngira ngo mu by'ukuri nta kindi kintu tuzakorenzaho, yaduhaye ubusobanuro bwimbitse ku mushahara. Ubu birumvikana ko ikiganiro nakagaruka suna munsi gusa, wenda n'ubutashobora kuzagaruka kuko abantu benshi baba bibaza ku bintu bitandukanye. Imishahara, amategeko agenga imishahara azavugururwa, sindika zizakora, byose mu by'ukuri ntabwo ari niba tugiye kugarukira aha ngaha, ntabwo bivuze ko tugiye kugana ku musozo, ahubwo ikiganiro nakagaruka kuko hari n'ibindi bizagenda bitanga mu by'ukuri mu minsi izaza. Reka dushime mu by'ukuri umutumirwa wacu Ndeze Damien kugira ngo ku mwanya yafashe no munsi akiyemeza kuzanga kugira ngo dukiganiro kujyanye n'imishahara. Turagushimiye cyane. Murakoze. Ku musozo rero nagira ngo mabwire yuko ino ni IPN Rwanda, ni ikigo cy'amahugurwa n'ubushakashatsi. Wifuza kudusura wadusanga muri kaminuza y'u Rwanda ku cyicaro ahahoze ari kuri SFB, ukaza ushaka kwinjira mu rwego rw'abashakashatsi mu Rwanda, ushaka wenda kuza kwaka serivisi dutanga zijyanye wenda n'amahugurwa anyuranye. Mu by'ukuri wifuza rero kutugana biroroshye cyane, wadusura ku cyiciro cya kaminuza y'u Rwanda ahahoze SFB, cyangwa se ukaca ku rubuga rwacu ariyo www.ipnrwanda.org. aho naho ushaka kubona amakuru atandukanye y'ibintu tugenda dukora, cyangwa se ukaba wanaduhamagara kuri nimero zacu za telefone 0788 35 76 48. Aba ni ahantu ushaka kutubonera, ukaba wabasha kureba serivisi dutanga mu by'ukuri zikunze, ushaka ukadusura ukatuganiriza cyangwa se tukagusangiza mu by'ukuri ibintu tugenda dukora bigiye bitandukanye. Reka mwese mbashimire ukuntu twabanye neza muri kino kiganiro. Nshimire cyane umutumirwa wacu uno munsi. Mwakoze cyane mwese, mugira amahoro.